Yesu nashimwe bene data, Uwiteka abishimire. Uyu ni wa mwanya dusangira ijambo ry'Imana. Uyu munsi nongeye kugaruka ku ijambo ryitwa kubabarira. Kubabarira nka kimwe mu byo dusabwa nk'abakristo, nka kimwe mu byo dusabwa nk'abana b'Imana, kuko ngo kubabarira ibyaha bituma ubabariye nawe ababarirwa. Rero hari ijambo riri mu Befeso 4:32 aho rigira riti mugirirane neza, mugirirane imbabazi, mubabarirane ibyaha nk'uko Imana yababariye muri Kristo. Amena. Uwiteka yaratubabariye kandi ahora atubabarira, buri munsi aratubabarira, buri munota aratubabarira. Atatubabariye sinzi aho twaba turi. Ariko rero ibi bindi iyo usanze umuntu we adashaka kubabarira mugenzi we kandi agashaka kwegera Imana ni inyembabazi, idushaka ko natwe tuba abanyembabazi. Kubabarirwa bisaba ko nawe uba bababariye. Ntabwo uzahora uvuga ngo Mana mbabarira wowe utarababarira. Ndetse hari isengesho rivuga ngo utubabarire ibyaha byacu nk'uko natwe tubabarira ababitugirira. Ese iyo urivuga ujya wibuka yuko ari icyo bisobanura? Ubu bwira Imana ngo ikubabarire nk'uko nawe ubabarira. Ese urababarira? Ese uwakugiriye nawe uramubabarira cyangwa uracyamufite mu mutima? Ese iyo usaba Imana imbabazi uzi yuko uwo nguwo ukiziritse izo mbabazi Imana koko yaziguha? Reka twisuzume kubera ko ntabwo umuntu utababarira abasha nawe kubabarirwa, kuko ahataba imbabazi haba kwihorera. Ahari kwihorera hahora imivurungano, hahora urwangano, hahora gusubiranamo, hahora ubwicanyi, hahora kumva ugomba kuba umuntu ugomba gukuraho mugenzi wawe, ugomba gukuraho abandi bakuri imbere. Kandi ntago mu bwami bw'ijuru, ntago mu ndangagaciro Uwiteka tumukomoraho, ntago harimo kwihorera. Ni nayo mpamvu Imana yavuze ngo guhora ni ukwanjye. Ntago umuntu yihoreye umugiriye nabi nawe akamugirira nabi byarangira isi ibaye iy'abicanyi gusa. Bene data rero ndagukangurira kugira ngo ugire imbabazi. Ugire imbabazi, ugire umutima ubabarira, niho uzabana neza na bene so, niho uzatekana, niho uzagira amahoro aturuka ku Uwiteka, kubera yuko nutababarira nawe ntabwo uzababarirwa. Erega nawe ibuka aho wavuye, ibuka ibyo ujya ukora, urebe nawe Uwiteka atakubabariye se byagenda gute? Ni ukuri, reka tubabarire, kuko kubabarira bibohora nyir'ukubikora kurusha ubabarirwa. Rero reka twibuke yuko Uwiteka ari umunyambabazi, twibuke izo atugirira buri munsi, ndetse mu bigaragara no mu bitagaragara ubirebe, wisuzume, urebe koko nawe ugomba gutanga imbabazi, nawe ugomba kubabarira, nawe ugomba kugira umutima ubabarira, umutima wo kwikakaza, uwo nguwo uwurekure. Kubabarira reka tubyitabire kandi tubigire mu buzima bwacu bwa buri munsi, kubera yuko kubabarira ni urufunguzo rwo kubabarirwa. Ntago wababarirwa utababariye. Uwiteka abahe imitima igira imbabazi, Uwiteka abahe imitima yagutse yo kwakira ababagiriye nabi mukababarira, yo kugira kubabarira, kuko nugira kubabarira ntuzaba ufite urukundo rwuzuye. Uwiteka abahe umugisha, Uwiteka abane namwe, Uwiteka abagirire neza, mu izina rya Yesu Kristo niho murasabiye. Amena.